Shalom shalom abakunzi ba Baho TV, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye mwese, ndabakunda cyane. Nanjye ngarutse ndi muzima ndi gushima Imana, nyibwira ngo Mana warakoze. Nizere ko nawe aho uri uri kubwira Imana ngo Mana warakoze kundinda, kundindira famille, kundindira igihugu, kurinda inshuti, mbese ni iby'agaciro cyane ko dushima Imana. Ndagushimiye cyane rero wakanze subscribe, ukora share, comment. Imana ijye iguha umugisha buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Hanyuma reka dutangire dusenga Imana. Uri Imana nziza, urakomeye kandi urahambaye. Twongeye kugushima no kuguhimbaza kuri aka kanya keza uduhaye kugaruka kuri kamera z'Abaho TV. Reka imbaraga zawe n'ubutware bize biganze mu izina rya Yesu Kristo, uze utangirane nanjye n'abankurikiye. Mwami Imana, ntaba ari njye, uze uvuge muri njye, ukorere muri njye, abankurikiye bose ntaba ari bo. Imbaraga zawe n'ubutware bwawe n'ubwiza bwawe bibaganzeho. Uwiteka utwigaragarize muri aya masaha, bimenyekane kuri Imana yacu bwite. Urakoze, urahambaye kuri Imana igiye kubana natwe kuva dutangiye kugeza dusoje. Bigusabye nizeye kubikorera kwibasha, ni mu izina ryawe ryera mbisabye nizeye none n'iteka ryose, amen. Yesu nashimwe. Barasubiza ngo ahimbazwe. Imana ibishimire kandi Imana ibahe umugisha mwinshi mwinshi. Ni iby'agaciro kuba ndiho. Ese ujya wicara ugatekereza impamvu uri mu isi, uri muzima, ugenda, uvuga, nyamara abandi byaba byararangiye? Icyo kintu ujya ugitekereza nibura ngo bigutere gufata umwanya ushima Imana? Ese ujya ufata akanya kawe ugashima Imana, ukabwira Imana: Mana warakoze kundinda, warakoze kundindira mu isi abandi bapfiramo, abandi baburiramo, ariko njyewe nkaba nyirimo? Ibyo bintu ujya ubibwira Imana? Cyangwa uhora wumva nyine uri ntacyo bimbwiye, ntacyo bindeba? Nyamara jya ushima Imana. Birakwiye ko dushima Imana ku manywa na nijoro, kubera ko yaraturinze, yatugiriye neza, yaraturwaniriye, yaratuvuganiye, kandi tuvuganira aho abandi byanze. Mbese ibana natwe aho abandi bidakunda, twebwe yabanye natwe. Urumva rero ni iby'agaciro ndetse kenshi gakomeye. Jya ushima Imana muri byose. Ndumva nshaka ko dusoma ijambo ry'Imana riri muri Zaburi, ariko ni nk'isengesho. Zaburi ya 51, duhere kuri 12. Ibice ni 51, 12. Haravuga ngo: Mana undemere umutima wera, unsubizemo umutima ukomeye, ntunte kure y'amaso yawe, ntunkureho umwuka wawe wera, unsubizemo kunezerwa n'agakiza kawe, unkomereshe umutima wera, nibwo nzigisha inzira yawe abacumura, abanyabyaha baguhindukirire. 16. Mana ni wowe Mana y'agakiza kanjye, unkize urubanza rw'inyama y'umuntu, nibwo ururimi rwanjye ruzaririmba cyane gukiranuka kwawe. 17. Mwami bumbura iminwa yanjye, nibwo akanwa kanjye kazerekana ishimwe ryawe. 18. Nuko utishimira ibitambo mba mbiguhaye, ntunezererwe ibitambo byokeje. Ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse, umutima umenetse ushenjaguwe, Mana ntuzawusuzugura. 20. Ugirira neza Siyoni nk'uko uhishimira, wibuka inkike z'i Yerusalemu. 21. Nibwo uzishimira ibitambo by'abakiranutsi, nabwo ibitambo byokeje n'ibitwitswe, nibwo bazatamba. Amapfizi ku gicaniro cyawe. Imana yacu ni ishimwe cyane kandi Imana yacu yamamare. Iri ni isengesho, nshuti yanjye. Babarira, njye ndi kubwira Imana muri ino minsi, Imana nyigisha gusenga. Ndi kubwira Imana ngo: "Mana, nkeneye kumenya gusenga uko bikwiriye. Ndumva nshaka kumenya gusenga." Ngo: "Mana, undemere umutima wera." Uko niko kuri. Dukeneye umutima wera umeze nk'uko Imana ishaka. Ntabwo dukeneye umutima wanduye, dukeneye umutima wera umeze nk'uko Kirisito ashaka. Unsubizemo umutima ukomeye. Dukeneye umutima ukomeye wihangana mu bigeragezo, wihangana mu makuba, wihangana mu zuba ndetse no mu gihe cy'impeshyi ndetse no mu gihe cy'itumba. Dukeneye umutima ukomeye. Senga Imana, ubwire Imana ngo: "Mana, nkeneye umutima wera, nkeneye umutima ukomeye." Niko Zaburi ya 51:12 hatubwira. Ntunte kure y'amaso yawe. Bwira Imana ngo: "Mana, ntunte kure y'amaso." Ibaza Imana igutaye kure y'amaso yawe. Ni ukuri ibyawe byahita birangira, ubuzima bwawe bugahita bwibagirana, nta n'uwazongera kukwibuka. Ntunte kure y'amaso yawe, ntunkureho umwuka wawe wera. Imana, ntunkureho umwuka. Imana ntikureho umwuka wera abakunzi ba Baho TV, ntibate kure y'amaso yawe. Mbese isi yose muri rusange ikeneye ko Uwiteka atayita kure y'amaso y'Imana. Twese dukeneye Imana mu gihe nk'iki. Unsubizemo kunezerwa n'agakiza kawe. Bwira Imana ngo: "Mana, unsubizemo umunezero n'agakiza kawe, unsubizemo ibyiringiro bizima, unsubizemo kwera kwawe, unsubizemo gukomera." Iga gusenga Imana uko bikwiriye, iga kubana n'Imana uko bikwiriye, iga kuvugana n'Imana uko bikwiriye. Jya imbere y'Imana utunganye, uyibwire ikwigishe gusenga, usubizemo kunezerwa. Haleluya! Mana nishimwe, unsubizemo kunezerwa kwawe, unkomereshe umutima wera. Birakwiye ko Imana idukomeresha umutima wera umeze nk'uko Imana ishaka, umutima Imana yishimira, umutima uzinutswe ikibi n'igisa nacyo. Nibwo nzigisha inzira yawe abacumura. Ngo nibwo nzigisha inzira yawe abacumura, nibwo nzabwira abanyabyaha ngo: "Nimuve mu byaha mukurikire Umwami," kuko mfite umutima wera umeze nk'uko Imana ishaka. Kandi ubwo nzaba mfite Mwuka Wera bazanyumva. Nibwo nzabwira abasambanyi: "Muve mu busambanyi bwanyu." Nibwo nzabwira abanyangeso mbi: "Muve mu ngeso mbi zanyu." Nibwo nzabwira abibone: "Muve mu bwibone bwanyu." Nibwo nzabwira abacamanza: "Nimuve mu guca imanza, Yesu Kirisito niwe uzaducira imanza." Nibwo nzabwira abanyeshyari: "Mureke ishyari ryanyu," kuko nzaba mfite umutima wera. Imana nishimwe. Bizaba imbaraga zo gukurura abanyabyaha ku Mana, babwira ngo nibareke ingeso zabo. Uko niko nibwira nawe nkubwira: iga gusenga Imana, abanyabyaha bahindukirire, baguhindukirire. Icyo gihe abanyabyaha bazahindukira Kirisito, kuko nzaba mfite umutima wera. Imana impa umutima wera, Imana iguha umutima wera. Haleluya! Imana ikwambika imbaraga, nshuti mugenzi. 16: Mana, ni wowe Mana y'agakiza kanjye. Nta yindi Mana y'agakiza kacu atari Kirisito. Mana, ni wowe Mana y'agakiza kanjye, ni wowe buhungiro, ni wowe bwugamo, ni wowe sambu itarumba. Ni wowe Mana ishobora byose, ni wowe utajya unanirwa, ni wowe wihagije. Unkize urubanza rw'inyama y'umuntu, unkize urubanza rw'inyama y'umuntu. Mbese Imana idukize urubanza rw'abantu. Abantu be kutureba twiyita ko dukiranutse, ariko babone nta gakiza. Mbese imyitwarire yacu n'imivugire bigaragaza agakiza, nibura n'abatureba babone ko koko dukijijwe, ntibaducire urubanza bitewe n'uko twitwara n'uko batubona. Nibwo ururimi rwanjye ruzaririmba cyane gukiranuka kwawe. Nibwo ururimi rwanjye ruzaririmba Imana. Haleluya! Ruvuge gukomera kw'Imana, ruvuge agakiza k'Imana. Ndabizi neza ko nta muntu wishimirwa na bose, biragoye, ariko nibura bakeya bamenye ko ukunda Imana. Ba bandi bazavuga ko utayizi, utayikorera. Dufite abantu bavuga ko tudasenga, ariko abo ngabo bareke, niko Imana yabibonye. Ariko nibura babivuga uzi neza ko usenga, ntibavuge ngo ntabwo usenga koko udasenga, ntibavuge ko udakijijwe koko udakijijwe. Oya, bavuge ko udakijijwe, ariko wowe ubizi neza ko ufite umutima wera Imana yishimiye. Ngo Umwami bumbura umunwa wanjye. Imana ibumbure iminwa yacu, iduhereze kuvuga iby'umumaro, nibwo akanwa kanjye kazerekana ishimwe ryawe. Imana nitubumbura umunwa tuvuge ibyiza, akanwa kacu kerekana ishimwe ry'Imana, kerekane ko tunyuzwe n'ubucuti bwo mu ijuru, kerekane ko twisunze Umukiza ukomeye ari we Kirisito. Ngo ni uko utishimira ibitambo mba mbiguhaye. Haleluya! Ibitambo Uwiteka yishimira ni umutima umenetse. Iyo ndirimbo ndayikunda cyane. Ngo ibitambo Uwiteka yishimira ni umutima umenetse. Ngo ni uko utishimira ibitambo mba mbiguhaye. Munezererwe ibitambo byokeje. Uwiteka ntabwo yishimira ibitambo, nshuti yanjye. Uwiteka yishimira umutima umenetse, umutima uciye bugufi, umutima uzinutswe icyaha n'igisa nacyo, umutima ukiranuka, umutima wanga igomwa n'ishyari n'uburiganya n'uburakari n'umujinya, umutima uzinutswe. Uwiteka ntabwo yishimira ibitambo. Niyo mpamvu bavuga ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Uhora wizeye Imana, ntutanga icya cumi, ntutura, ntufasha abakene, ntugaburira abashonje, ntiwambika abambaye ubusa, ariko ngo ukunda Imana. Oya, ngo ni uko utishimira ibitambo mba mbiguhaye. Ariko ndagira ngo ngutangarize ko ibitambo Uwiteka yishimira ari umutima umenetse, umutima wera umeze nk'uko Kristo ashaka. Imana yacu nishimwe cyane. Ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse, umutima umenetse ushenjaguwe, umutima ushenjaguriwe Kristo, umutima ubabazwa n'uko wakoze icyaha, ukajya imbere y'Imana ukarira, ukabwira Imana: Mana. Imana yishimira umutima umenetse ushenjaguwe rwose, umutima uzi neza ko wakosheje ugaca bugufi, umutima uzi neza ko utari imbere y'Imana uko bikwiriye ugaca bugufi. Uwo ni wo mutima Imana yishimira. Imana itugirire neza. Umutima umenetse ushenjaguwe, ngo Mana ntuzawusuzugure, ngo Mana ntuzawusuzugure. Ntabwo Imana izasuzugura umutima ushenjaguwe rwose, umutima umenetse rwose, ntabwo Imana izawusuzugura. Imana izahumva. Erega inshuti yanjye, Imana irakumva. Mukunzi wanjye, Imana ihorana natwe iteka. Buri ntambwe dutera yose Imana iba iri mu ruhande rwacu. Buri kimwe tuvuga Imana iba iri mu ruhande rwacu. Ibyo dukora Imana iba iri mu ruhande rwacu. Mu byo tuvuga Imana iba iri mu migendere, mu myifatire, mu mivugire no mu myambarire. Buri kimwe cyose Imana iba iri mu ruhande rwacu. Ariko mu bitambo Imana yishe, ntabwo Imana ijya yishimira ibitambo, ahubwo yishimira umutima umenetse ushenjaguwe. Uzi umutima ushenjaguwe Imana ivuga? Umutima umenetse uciye bugufi, umutima wuzuye umubabaro w'uko utagenze uko Imana ibishaka, wakoze icyaha ukababazwa n'uko Kristo atakwishimiye, ukavuga ati koko mu by'ukuri Mana ndarambaraye imbere yawe, Mana ndagutakambiye, ndagutabaje, nkeneye ubuntu bwawe, nkeneye ibambe ryawe. Uwiteka abampere umugisha, kandi Uwiteka abigishe gusenga. Ko mbabwira niko nanjye nibwira, nanjye nkeneye kumenya gusenga biruta uko mbizi. Nkeneye kugendana n'Imana bidasanzwe, nkeneye kugira umutima umenetse kuruta uko nari meze, nkeneye kugira umutima ushenjaguwe. Nkagira umubabaro mbabazwa n'ibyaha byanjye. Kristo akumpere imbaraga, akurwanire kandi agukomeze. Mbwira abababaye n'abashavuye nimuhumure, dufite Imana itabara. Iyo dusenga iratwumva, ntabwo ijya iturekana n'ubwo izaduhana, ntabwo yigeze idusiga twenyine nk'imfubyi. Yadusigiye umufasha ari we Mwuka Wera, uhora atunihira iminiho ya buri munsi. Kristo abampere umugisha, imbaraga z'Imana zibaganzeho, ubwiza bw'Imana bubagote, ndabakunda cyane. Shalom, shalom.